tugiye kureba uburyo butandukanye wakambara agakora kagufi kazwi nka biker shorts. Muri iki gihe biker shorts zirakunzwe cyane kandi ushobora kuzambara ugiye ahantu hatandukanye. Urabona ko kuyambaza t-shirt hamwe n'inkweto zifunze zo hasi biba bisa neza. Ushobora nanone kuyambaza umupira wa jumper. Biker shorts ushobora kuyambaza inkweto ndende, inkweto zo hasi zifunze cyangwa zifunguye. Bitewe n'aho ugiye n'uko ushaka kugaragara, ushobora kuyambarana n'ikoti.